Nubwo ariko Beneri igaragaza ko yifuza kugabanya umubare w'ibikorwa byishyurwa hakoreshejwe amafaranga agendanwa abantu bakimukira ku kwishyurana hakoreshejwe ikoranabuhanga, Guverineri wa Banki Nkuru John Rwangombwa yemera ko hakiri ibibazo bijyanye n'ubukiye bw'ibyuma byakira amakarita y'abifuza kwishyura hakoreshejwe iryo koranabuhanga bizwi nka POS cyangwa Point of Sales. Aha imibare yerekana ko ibi byuma kugeza mu mpera z'ukwezi kwa gatandatu uyu mwaka wa 2019 byari 346,000 bivuye ku byuma 2,801 mu mwaka wa 2018. Gusa kugira ngo binagere kuri uwo mubare byavuye ku byuma 227 mu mwaka wa 2011, aho Guverineri Rwangombwa avuga ko ubu hari kwimakazwa ubundi buryo bwunganira utwo twuma. But the exciting story here is the introduction of new types. Igitangaje aha ni ukuva muri 2017 hatangizwa ubundi buryo bwo kwishyurana hadakoreshejwe utwo twuma twa POS buhendutse kubusakaza, harimo ikimenyetso kibanga kizwi nka QR, gutungaho amakarita nka tap and go n'imibare ndangabucuruzi. Mu mwaka umwe gusa babakoresha ubu buryo bageze ku 10,761, mu gihe kugeza mu kwa gatandatu uyu mwaka bwari bwageze ku bacuruzi 2,014. Ndizeye Damien, umuyobozi nshingwabikorwa w'ishyirahamwe ry'abaguzi mu Rwanda Decor, yasabye ko iri koranabuhanga ryajya rinagera ku batuye mu duce tw'icyaro. We see that digital financial services, tubona ko serivisi z'imari zifashisha ikoranabuhanga zirunze mu mijyi kure y'abantu benshi baba mu byaro. Dukeneye rero ko abatanga izi serivisi bashora imari mu kwegereza abaturage bo mu cyaro ikoranabuhanga mu rwego rw'imari ku baturage bafite ubushobozi buke. Mu bindi bibazo byagarutsweho n'inzego zitandukanye zirebwa n'iyi gahunda, yaba mu bacuruzi n'abashyiraho amategeko na za politike, harimo guhenda kw'izi serivisi iyo hishyuwe hifashishijwe ubwo buryo ndetse no kuba bwemerwa hake. Ikindi kibazo gishingiye ku bumenyi buke mu bijyanye n'imikoreshereze y'ubu buryo n'umuco w'abanyarwanda gukunda kugendana amafaranga, ndetse n'ikibazo cy'imikoranire hagati y'ibigo by'imari na za banki bitorohereza kwishyurana ku bakiriya bakoresha ibigo bibiri bitandukanye. Ibi bibazo ngo bigomba gukurikiranwa kugira ngo bidaca intege abifuza gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyurana, nk'uko bisobanurwa na Maurice Soroitich ukuriye ishyirahamwe ry'amabanki mu Rwanda. Our experience is that when customers fail the first time to ibyo twamenye nuko iyo umukiriya agerageje kwishyura rimwe akoresheje ikoranabuhanga bikanga ahita arekera, cyane cyane babandi n'ubundi babyiganyira. Iyo byanze rimwe kuva ubwo ntibongera, bumva ko bidakora. Ikibazo dufite ubu ni abakozi ba banki kumenya icyo kibazo kikiba no kugira uburyo bwakemura icyo kibazo byihuse. Imibare ya Banki Nkuru y'u Rwanda yerekana ko mu myaka 8 ishize agaciro k'ibikorwa byishyuwe hifashishijwe ikoranabuhanga kari ku gipimo cya 0.3% gusa ugereranyije n'umusaruro mbumbe, ariko imibare y'uyu mwaka igaragaza ko agaciro k'ibi bikorwa kazamutse kagera kuri 34.6% yose y'umusaruro mbumbe w'igihugu. Ruziga Emmanuel Masantura, Kigali. Barakoze bagenzi bacu, ariko tukiri kuri iyi nkuru yo kwishyurana hifashishijwe ikoranabuhanga, Guverineri wa Banki Nkuru y'u Rwanda John Rwangombwa yagiranye ikiganiro kirambuye na mugenzi wacu Ruziga Emmanuel Masantura, amubaza akamaro k'ubu buryo gatuma leta ikomeza kubushyira imbere. Uko dukoresha ikoranabuhanga niko amafaranga yihuta guhererekanwa mu ntoki, niko n'ibikorwa by'ubukungu byihuta muri rusange bigira ingaruka nziza ku bukungu bw'igihugu. Ariko ikindi ku bantu ku giti cyabo, icyo twita kugira abantu benshi bakoresha serivisi z'imari bagirwa na serivisi z'imari, iyo dukoresha iri koranabuhanga biroroha ko umuntu yakorana na banki ari mu cyaro kurusha uko byari kugenda mbere, bategereje ko banki zaza kubaka ishami kugira ngo batangire gukorana n'iriya banki. Ariko ubu umuntu aricara iwe ahara hariho hose agakorana na banki akoresheje telefone. Ufungura konti yawe ukoresheje telefone, ukabitsa amafaranga ukoresheje telefone, ukabikuza amafaranga ukoresheje telefone, ugakoresha telefone kugura ibyo ushaka kugura.
mwishusho mwakomeje kugaragaza nuko ibi bikorwa cyane cyane nko kubijyanye no kwishyura za POS turiya tu machine dutoya two gufata bafasha mu kwishyura nabashyizemo cyane cyane amakarita bigaragara ko ari dukeya kandi tukaba twibanze mu mujyi wa Kigali niki nk'urwego rusanzwe n'ubundi rugenzura urwego rw'imari muri rusange murimo gukora kugira ngo iyi mbogamizi iveho byibura irikoranabuhanga risakare hose mu gihugu kandi rinakirwe n'abantu bose mu buryo bworoheje icya mbere cyo mu buvugizi twakoze leta yakuyeho imisoro ku gutumiza utwo tumashini turahenda ubundi kudukura hanze ni iki so kubera uko duhenda rero iyo bakuyeho imisoro bigabanya uko duhenda utwo tumashini tuba twashobora kudukwira kwiza henshi urugero nka 2017 tujya gukora kampanye ya mbere hari utumashini 1,800 gusa mu gihugu hose utwarazamutse turenze 3,000 tugeze hafi 3,100 ariko nabwo turacyari dukeye kuko niba tuvuga igihugu cyose naho ntabwo bavuga cashless n'utumashini 3,000 gusa icyize rero twishimira nuko mu iterambere rya technology haje noneho imiyoboro yo kwishyura udakoresheje iyo utwo tumashini kuko kwimakaza ikoranabuhanga mu Rwanda no kurinda uburenganzira bw'umuguzi ndetse n'umutekano w'ayo mafaranga ye kuko hari n'abandi bakoresha iryo koranabuhanga mu n'ubundi ibyo mubihuza gute nk'urwego n'ubundi bireba nibyo kuko uko tujya mu ikoranabuhanga icya mbere nuko abantu bizera yuko iyo ashatse gukora ikintu agikora hagishakiye kandi akagikora mu mutekano ubundi iyo ufite ikoranabuhanga wajya kugura ikintu wakora kuri ya point of sale twavuze ugasanga nta network ihari icyo gihe birakubangamira ikindi ushobora kukura amafaranga ukayakura muri banki uyashyira kuri telefoni yawe hakaba ikibazo ntakugereho yavuye kuri konti yawe ibyo rero dufite amabwiriza twebwe nka central bank twahaye aba ari amabanki na za ibigo by'itumanaho bagomba gukurikiza kugira ngo twirinde ibyo bibazo